mukureho igisuzuguriro, mukureho imigozi, buri imbaraga yose, buri muzimu wose, buri karondozi yose, icyo cyamunanizaga, icyo cyamutsikamiraga, icyo cyamwicariraga, nikimuveho mu izina rya Yesu. Uyu munsi kuwa gatanu ndasengera uyu mumama, ndasengera uyu mugabo, ndasengera uyu mukobwa, ndasengera uyu musore, reka umugirire neza. Uyu muntu urwaye mukize, uyu mushomeri muha akazi, uyu muntu ukeneye umwana muhereza umwana. Mana, ni wowe ukuraho ubugumba, ni wowe ukuraho imisozi, ni wowe utabara, ni wowe uhoza amarira. Kristo wabambwe we, ni wowe umara umubabaro. Ayizo ni mashando w'ibirifa. Ndasenze ngo ni witamurure, ndasenze ngo ni wigaragaze, ndasenze hindura ibyanze guhinduka. Ndakubita hasi, ndamenagura ibicaniro byose by'abarozi mu izina rya Yesu, ndamenagura ibicaniro byose by'abapfumu mu izina rya Yesu. Buri imbaraga, buri mwuka, buri karondozi, buri imbaraga Haleluya, haleluya. Imana ishimwe, icyubahiro n'ikibi cy'Uwiteka. Izina ry'Imana yacu nirihimbazwe, izina ry'Imana yacu nirishyirwe hejuru, Imana yacu niyamamara ibihe byose. Ndagusuhuje nkwifurije amahoro y'Imana, wowe udahwema kudukurikirana umunsi ku munsi. Kuboko kwiza kw'Imana nikuboneke kuri wowe, kandi neza y'Imana ikomeze kuboneka kuri wowe rwose. Tubanye mu gihe kinini muri by'ukura bagirane umunsi ku munsi, wowe udahwema kuyikurikirana Imana iguha umugisha, kandi wowe uyisharinga ukayisangiza abandi, Imana iguha umugisha. Uyu munsi rero turi kuwa gatanu, itariki 3 ukwezi ni ukwa karindwi, kwezi kwa karindwi, umwaka ni 2026. Iyi ni by'ukura bagirane uko umucyo wawuje kandi ubwiza bw'Uwiteka bukaba bukurasiye. Uyu munsi tugiye kurebana ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana riboneka mu gitabo cy'umuhanuzi Yesaya, ibice byaho ni 51. Turasoma duhereye ku murongo waho w'9. Haranditse ngo, kanguka wambarana imbaraga wa kuboko k'Uwiteka we, kanguka nko mu minsi ya kera, nko ku ngoma z'ibihe byashize. Si wowe se watemaguye Rahabu ugasogota cya kiyoka? Si wowe wakamije inyanja y'amazi maremare y'imuhengeri, ukaremera inzira umuhengeri, ukarema inzira imuhengeri ku butaka bwo mu nyanja, ngo abacunguwe bayinyuremo. Nuko abo Uwiteka yacunguye bazagaruka bajya i Siyoni, baririmba umunezero uhoraho. Haleluya. Uzaba ku mitwe yabo, bazagira umunezero n'ibyishimo, mubabaro no gusuhuza umutima bizabahunga umuhashyi. Njye ubwanjye ni njye ubahumuriza. Uri muntu ki yewe utinya umuntu kandi uzapfa, ugatinya umwana w'umuntu uzahindurwa nk'ubwatsi, ukibagirwa Uwiteka wakuremye, ari we wabambye ijuru agashyiraho imfatiro z'isi, maze akiriza umunsi watinye uburakari bw'umugome iyo yitegura kurimbura. Imana y'amahoro itugirire neza. Aya ni amagambo yavuzwe n'umuhanuzi Yesaya, ariko ari ubuhanuzi arimo avuga uko Abayisiraheli bazakizwa ibihano by'ibyaha byabo. Ndagira ngo mvugane n'umuntu nkurikiye. Hari ubuzima umazemo iminsi kandi usenga, hari ubuzima umazemo iminsi kandi wubaha Imana, ugasanga wubaha Imana, ariko ubayeho mu buzima udafite igisobanuro. Wubaha Imana ariko ubayeho mu buzima udafite
budafite icyo bumenyesha, budafite icyo busobanura, ariko nyamara wubaha Imana. Ariko nubwo bimeze gutyo, aya magambo aravuze ngo yewe kanguka kanguka. Uyu muhanuzi yavugaga, uyu wakangukaga yakanguraga imbaraga z'Imana, yibutsaga Imana imirimo yayo. Bavuga ngo Mana, ndakwibutsa imirimo yawe, kanguka kanguka, kandi ukangukane imbaraga, ukangukane kwa kuboko. Haleluya. Nari mvuze ngo Imana ishobora byose, yewe umaze iminsi urimo urarira, yewe umaze iminsi uri mu gahinda, yewe umaze iminsi uri mu bibazo, Imana nihagurukane kwa kuboko, nihagurukane za mbaraga, nihagurukane bwa butware, nihagurukane kwa gukomera kwayo, izi kurwanirire mu izina rya Yesu. Reka nkubwire, birashoboka ko wararurira, ariko Imana iramutse ibadutse mu buturo bwayo bwera, ayo maririra yahoza akarangira, agashira, nta nubwo umenya ko wigeze kurira. Imana ikanguke, iyo ikangutse iraza ikaguhoza, iyo ikangutse iraza igacecekesha imiraba, iyo ikangutse iraza igakamya inyanja, kuko si ubwa mbere yabibikoze, yakamije inyanja itukura. Haleluya. Ikamya inyanja itukura, irakama, Abayisiraheli barambuka nko ku butaka. Ariko umva icyo kintu, amazi kuyafatira yagomera, mazi arahagarara amera nk'urukuta, Abayisiraheli baca mu nyanja nk'abambuka mu muhanda. We, ibyo ngibyo Imana irabikora. Ibyo byose ni imirimo y'Imana, ni imirimo y'intoki z'Imana, ni imirimo y'intoki z'Uwiteka, ni ugukomera kw'Imana. Ibyo byose Imana irabikora. Imana ishimwe, icyubahiro n'ikibi cy'Uwiteka. Ndagira ngo nkubwire, ahari wabasha kwibaza uti, ko ibyanjye bitinze, ibyanjye bimaze imyaka. Uwiteka ntagakangwa n'ibimaze imyaka, Uwiteka ntakangwa n'igihe bimaze. Igihe bimaze ntabwo ari cyo kibazo, ahubwo Uwiteka uramwizera, Uwiteka uramwiringira, ngo ujye umuhanga amaso. Niko umuririmbyi yaririmbye, uvuga ngo ujye umuhanga amaso, ajya arinda umutumbiriye ku manywa na nijoro. Ujye umuhanga amaso, ajya arinda umutumbiriye ku manywa na nijoro. Umva, nuko abo Uwiteka yacunguye bazagaruka bajya i Siyoni baririmba umunezero uhoraho uzaba mu mitima, mu mitwe yabo. Haleluya. Abo Uwiteka yacunguye, abo ngabo bazaririmba umunezero uhoraho, abo ngabo bazishima. Reka nkubwire, igihe kirageze ngo wishime, igihe kirageze ngo unezerwe. Reka nkubwire, kuba waramenye Imana byo ntubyicuze, kuko kumenya Imana nta gihombo. Reka nkubwire, nta gihombo. Reka nkubwire, nta gihombo. Nubwo uyu munsi ureba ukareba hirya no hino, ukareba ukabona nta gifatika, ariko kuba waramenye Imana nta gihombo. Urareba ukabona nta gifatika, urareba ukabona ntacyo uri kubona, ariko nagira ngo nkubwire, nta gihombo kirimo mu gukorera Imana. Gukorera Imana nta gihombo kibamo, gukorera Imana nta mubabaro ubamo, gukorera Imana nta gahinda kabamo. Ayiwe, Imana ishimwe, nta gahinda kaba mu gukorera Imana, nta marira aba mu gukorera Imana. Iyo wakoreye Imana nayo iragukorera. Reka nkubwire, iyo unambye ku Mana ugatinda ku Mana, ntabwo ushobora, buri ahantu utinze usa naho. Haleluya. Abatindanye n'Imana basa n'Imana. Haleluya. Abatindanye n'Imana bagira ubwiza bw'ubumana, bagira amavuta y'ubumana, bagira igitinyiro cy'ubumana, bagira imbaraga z'ubumana, bagira gukomera k'ubumana, kuko batindanye n'Imana. Iyo utindanye n'Imana rero, uragira ukagira ubwiza bw'Imana, ukagira feva y'Imana, ugakundwa n'Imana. Ibyo ubona byose biza ari ibinyamugisha, kuko utindanye n'Imana. Utindanye n'Imana, watindanye n'Imana ubura iki? Watindanye n'Imana nta kibazo ushobora kugira. Rero wirebera Imana mu bibazo urimo uranyuramo uyu munsi, kuko mu bibazo niho Imana igaragarira, mu bibazo niho Imana yitirwa Imana, mu bibazo aho ngaho niho iserukira. Haleluya. Mu bibazo iraseruka ikarwana, mu bibazo iraseruka igakora, mu bibazo ijya ibamba amahema, mu bibazo ijya yihishura, mu bibazo ijya yitamurura, mu bibazo ijya ihindura ibyanze guhinduka, mu bibazo ijya icecekesha, mu bibazo ijya ikuraho, intambara zose ikazigizayo. Uko rero wowe ubibona uyu munsi, ndagusaba kwizera. Izera Imana, izera Imana,
njye ubwanjye ni njye ubahumuriza. uri muntu ki yewe utinya umuntu kandi azapfa, ugatinya umwana w'umuntu uzahindurwa nk'ubwatsi, ukibagirwa Uwiteka wakuremye. Haleluya. hari abantu uyu munsi wa none mufite intambara muri kurwana z'abantu bari kubabuza amahoro, abantu bari kubatera ubwoba, abantu bari kubananiza, abantu bari kukubwira ngo biracitse, abantu bari kukubwira ngo birayoberanye, abantu baguteye ubwoba baraguhahamuye, uragenda usigaye ugenda wumva ubwoba bukurimo, uratinya umuntu. uri muntu ki wowe utinya umuntu? umuntu uzapfa, umuntu uzasaza, umuntu uzashiraho, umuntu uzamarwaho, ugatinya Uwiteka wakuremye. ariko mana, ukibagirwa Uwiteka wakuremye, ukibagirwa urukundo rw'Imana, ukibagirwa imirimo y'Imana, ukibagirwa gukora kw'Imana, ukibagirwa ko Imana ariyo Mana nyamana, ijya ibasha guhindura, ijya ibasha gukora. uyu munsi kuri uyu wa gatanu Imana ije gukora bya bindi wabonaga ko bidashoboka, Imana ije kubihindura ibishoboka. bimwe wabonaga ko bidakunda, Imana ije kubihindura ibikunda. bimwe wabonaga ko bikuyobeye, Imana ije kubikuraho. Imana ije kwimura imisozi, Imana ije kwimura, ije gukamya inyanja, ije gucecekesha imiraba, Imana ije gukuraho ubwo burwayi, Imana ije gukuraho ubwo buretwa, Imana ije kugukuraho ako kagambane, Imana ije kuguhoza ayo marira, Imana ije kukubakira urwo rugo rwari ruri gusenyuka, Imana ije kuguha akazi wari ukabuze, ariko Imana ije kuguha akazi, Imana ije guhagararana nawe, Imana ije kuba mu ruhande rwawe. umva nkubwire, Imana iguhinduriye amateka. Data, uri Imana nyamana, uri Imana rubasha, uri Imana ivuga bikaba, uri Imana itegeka bigakomera, uri Imana yo kwiringirwa, uri Imana itananirwa, uri Imana idatsindwa. hirya yawe nta yindi Mana. ndasengera uyu muntu warunkurikiye, Mana ndakwinginze, reka urambure ikiganza cyawe ku buzima bwe mu izina rya Yesu. uyu muntu ni umubohore, uyu muntu ni umurwanirire, mukureho igisuzuguriro, mukureho imigozi, mukureho imigozi, buri imbaraga yose, buri muzimu wose, buri karondozi yose, icyo cyamunanizaga, icyo cyamutsikamiraga, icyo cyamwicariraga, nikimuveho mu izina rya Yesu. uyu munsi ku wa gatanu ndasengera uyu mumama, ndasengera uyu mugabo, ndasengera uyu mukobwa, ndasengera uyu musore, reka umugirire neza. uyu muntu urwaye mukize, uyu mushomeri muha akazi, uyu muntu ukeneye umwana muhereza umwana. Mana, ni wowe ukuraho ubugumba, ni wowe ukuraho imisozi, ni wowe utabara, ni wowe uhoza amarira. Kristo wabambwe we, ni wowe umara umubabaro. ayizo ni mashando w'ibirifani. ndasenze ngo niwitamurure, ndasenze ngo niwigaragaze, ndasenze hindura ibyanze guhinduka. ndakubita hasi, ndamenagura ibicaniro byose by'abarozi mu izina rya Yesu, ndamenagura ibicaniro byose by'abapfumu mu izina rya Yesu. buri imbaraga, buri mwuka, buri karondozi, buri imbaraga y'ikuzimu yose, in the name of Jesus ndayifatamire. ubwoko bw'Imana nibwakire kubohoka, ubwoko bw'Imana nibwakire gukira. urakoze Mana, kuri Imana ibohoye, kuri Imana irengeye. icyubahiro n'ikibi cyawe Yesu, amen. Imana iguhereza umugisha wowe ufashe buno buhanuzi, bufata ubushayaringa abantu batanu, bushayaringa inshuti yawe, bushayaringa umuvandimwe wawe, umuntu wese w'inshuti yawe, umushayaringa. ukibikora kandi umugisha w'Imana ukubeho, ukibikora Imana ikwibuke, ukibikora Imana igutabara. kora subscribe kuri Prophet Emma TV, ukiyikora Imana iguha umugisha. kanda like, comment yawe ni ingenzi, ntugende utanditse utamira. byuka urabagirane kuko umucyo wawe uje, kandi ubwiza bw'Uwiteka bukaba bukurasiye. Shalom, shalom.